ndidegembya nkigiteka nkumva nabo kwanjye hanjye ncunge ryanjye zamu rwose nkihe inama nkikoresha nimye abantu bose amaso. Nabo wandi ntaye mwebwe. Nabi cyanzwe cya rucyomwa cya makenga cyaha cyejwe ngende ingende nge turamenge ndubugenge imungu zishe. Nabitongo mpumpu zose ntawe umpeza ahubwo mpungwa nta mahirwe nyambika inkindi ndi icyo ntazi rwaserera ndi nk'akavumbi y'imvura iguye. Nabo mwandi ndindi ndenze indaro ndasikantamaza nayatora amashashi rwose ndi yayo nyenga ndusha sukari amaganya yose atuye iwanjye. Naba ntawe mwabishenye naho naba mpatse mirenge irungu ryanyu rya ntiwaguguza umwisa nkaba mbuhombye ndwaye ubwora inzara icibi. Uw'Imana n'ijuru se senge cyane mpange ingendo nange ibyiza ariko mbitunge nigire kandi impunzi wanjye sinkabeshya akageni nkako. Numva napfa nkaba nkirutse nkitse ibyago byose byino nkaba nkirutse ingoyi z'iminsi n'amavunana mpoza mu cyaka mbega ngatuza ngeze iyo bweza. Nkumva ngiye ntaba mpombye cyane cyane nsize nabyaye ngo izina ryanjye rihore rizwi naho ngiye njye mbiharata kuyo navuye nagize ijambo. Birabareba banjye bose ari ababeshya n'abatabeshya amarira menshi yabazonga ntanabireba nubwo wumva ngo basute ngiye bakinkeneye. Nubwo naba nashize akuka nababwira guhora bose byabagora ngasaba ijambo nti namwe muze mureke itiku gusa ndashyenga nta n'uwaza. Umutima wanjye uriruka uteye kubw'amasimbi yanshuze ubwenge najijisha ngo ncumi intambwe inzozi nashenye umutwe zikesi ntimikanga igakarande. Kuba ikitazwi ndi no mubazwi n'ibyo nkwiye simbikwirwe naho ngiye nkiyakira n'ibyo ndeba mba ntanashaka n'imico impiga ngo nyige yose. Naba nsanze iyobera mwumva ribirukansa impinga zose rimwe ritinya kubazwa ibyaryo nyoboke zaryo zirisha ijambo ntawe mpazi ntawe uhanze. Sinsiruye njye nimwe ndeba mbazi mwese mu ntaganzwa abaveba namucyaha nkamukukumba nkamuta hirya yasubira nkamuta ishyanga. Ngumya ahangaha njye niho iwacu icyanze umunsi kibi gihuma kugwa iyo ntazi nsize njya honzi biragatsindwa biburiyago nzaharamba birabareba. Mwankemesha mwanzubaza mwabitinza mwantebutsa simbavebe gihe n'icyacyo ndazi neza ko ari njye namwe wanyu ndeba indurisha.